aho ni gitaramo cya mbere uyoboye kinakomeye ari na yuzuye ubyakiriye gute nkawe ari ubwa mbere by'umwihariko ariyo breakthrough ya mbere nk'umuntu giye kwemusinga cyangwa se kwinjira muri career games gambe ndashimimana yamfashije nabonye comment nziza kuri bagenzi banje bakuru yabaraki twakoranye Tino yes byari byiza ni kintu cyiza kandi ni career ngiye kujyamo fresh sibyo Tino anyuma Tino wamubonye ute buri cyambere chipe nziza yishakira abafana you know so cyambere yari yambaye neza you know she looks beautiful you know arasa neza nda buriya kuba MC si kuvuga gusa even na look you understand nyo mama munange jya muri salva gacyonga you know yanasa so nakuze vibes iwe arena nanu anini cyane like na bintu byo gutinya na bintu byikino like nakomeza kubona shows nyinshi ahubwo abategura ibitaramo you know MC TESSY's back the newest girl on the block money bambere se kicks nyinshi zamujyana kwa Kizz Daniel man tuzajyana Kizz Daniel zamujyana kuri stage yeah I promise her man nonese MC Tino ngira ngo womaze n'igihe kinini uyobora ibitaramo ni ibintu menyereye wayoboye za gumaguma nyinshi ibi ni ibintu inavuga ko ari akarima kawe wabonye iki gitaramo cyakiri kugenda cyangwa se cyagenze uko bitekerezaga bro ari abantu bagifite inyenga bitekerezo mbi bangisha umusikya rwanda abafana ari abanyamakuru ba fake nabo mvuze you know benshi bajye bavuga the pain ngo tayisaviano ngo the pain azabura abantu no the pain is the biggest artist in Rwanda the biggest kwa kunibona Tanzania Diamond kwa kunibona Nigeria Whiskey do Bana Boy you know the pain is the number one artist of all times so kumgira areda leba abantu bari mu one you know so yeah nabandi bari hanze people are there aga abantu baguma mu rugo bakishiramo imagination zabo bakaje yes please the show was awesome man the show was awesome leba bushare binakoze ura mukobwa bwiza leba Marina you know everything was nice man Chris is everything nice yeah hanyuma ngira ngo tugaretse kuri TESSY gatoya TESSY ngira ngo usanzwe nubundi ukora mu myidagaduro niki wende wabwira cyane cyane nk'abari n'abategarugori umva bishaka babasha kwinjira mu bijyanye no kwemsinga ese ubona hakiri nzitizi kuko turacyafite Anita Pendo niwe navuga ngo ukunda kugaragara urababwira iki ikintu nababwira no kwitinyuka bakegera bakuru kuberako iyo wegereye umuntu uburyo kurisha ikintu aguhereza ikintu cyakubaka akaba yanagufasha muri kariyeri so muri MCing harimo abantu bakeya abana b'abakobwa muri abakeneye Tino ndabeshya yes kandi nituza turi benshi Anita zaba hari na TESSY twese tujye dutwika so nabakangurira kuza mu yes muri ondashi ya MC ikindi kintu uyu agomba gusimbura Anita you know Anita Pen you know nanamubwiye backstage uriya mukobwa kugira ngo usimbure Anita bisaba ibitaramo byinshi so ndi gusabira TESSY you know like all the shows mumwamaga you know she's hard working person she's on radio she's on TV you understand so uko akomeza kubona ibitaramo byinshi nako experience zamuka uko umukinnyi w'umupira akomeza gukina niko experience zamuka so she needs more shows so that she can grow yeah hanyuma ngira ngo dusoza ni iki kintu kiri ku mitima yanyu bijyanye n'igitaramo kibaye muri aka kanya ni ubwa mbere nkoranye nawe ngiye ndishimye ni ubwa mbere duhuye vis-a-vis ako ndi umufana kuri tuwavuga ni no kuri Instagram what want a liking and I've got say mwana is a writing yeah should I yeah that up na mpropose sangi meta na isize bro na uzi kujya ku propose no kuti wa yibaje ba ari umuntu wanje zo kabisa arabura dashako ndo kari ko nzabiko I know so na narabuze umuntu zashira mu mago dokora umugumo na mubonye babonye sango Tino urakoze cyane. Blessing ifite indirimbo nshyashya yitwa Caribbean Girl. Please mujye kuri YouTube mwandike mu Caribbean Girl by MC Tino produced by Papito, Mock Vibes, Switch and Music, Abbott Skills. Yeah man, you don't know. Much of the place, blessings from blessings. Yeah man, Sango, MC, take it over. That's it, yeah, urakoze cyane. Urakoze cyane, Shema.